Rega tugomba no gucya sina twahoze tuvuga ikijyanye n'abagabo ntabwo umugabo nawe yabona usa nabi nabyo biri muri za mpamvu zo kwigendera ehe zo kwigenda akajya kureba abasa neza iyiteho ntabwo Imana itubuza kwiyitaho nitwe tumenye ikintu kibera mu rugo cyose umwana ugomba kumugaburira umugabo ugomba kumugaburira wenda umugore yaguciye inyuma umugabo yaguciye inyuma icyo kintu nacyo cyatuma uteshuka ku murongo w'ubukristo muri iyi minsi turimo twakabaye kuba turi imbere y'Imana kuko njye ndabona uko ndeba hanze aha ndabona tugeze mu cya gihe cy'imperuka Abadukurikiye twongeye kubashimira ndetse tunabasuhuza cyane kuri Hapa Gospel reka tubibutse yuko Hapa Gospel ari channel ije kubagezaho ibiganiro bitandukanye amafilime magufi ndetse n'amaremare ariko byose bigaruka ku butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uyu munsi rero turi kumwe n'umudamu muri kureba cyangwa umugore muri kureba witwa Lilian Lilian reka tureke bibwiye abadukurikiye murakoze cyane nitwa Mugwaneza Liliane umubyeyi w'abana babiri n'umugabo umwe nkaba ndi umubyeyi ushima Imana umubyeyi w'umukristo murakoze Liliane urakoze Liliane dufatiye aho ngaho umaze igihe kingana iki wubatse cyangwa abana babiri ufite bangana nka gute maze imyaka 8 nubatse umwana umwe w'imyaka 7 n'undi w'imyaka 2 urumva ko maze igihe kame Liliane hari ikintu abantu benshi bakunze kwibaza ikintu cyo guhura n'umuhungu mugakundana bamwe bahurira mu nsengero abandi bahurira mu tubari abandi bahurira mu mapati abandi bahura mu kazi mu buryo butandukanye wowe umugabo mubana mwahuriye hehe ni gute umunsi wa mbere mu datinga cyangwa mumenyana mwahuye gute umugabo wanjye tubana duhura ndabyibuka nigaga mu mwaka wa gatanu undi kuwusoza ngiye kujya mu wa gatandatu nigaga computer na management ibintu twigaga byo gukrea amasofti tukaza nkavikaboga tukaza kwiga Remera mu kujya ku ishuri ukomoka kujya ku ishuri twari babiri njye n'umwana w'umushuti wanjye n'ubu turacyari inshuti twahuriye muri gare Remera ariko nawe yari umunyakabuga nawe ataye kabuga duhura muri gare Remera umunsi wa mbere turataha ejo birongera wagira ngo Imana ijya guhuza ibintu sinzi ukuntu ibikora buri munsi twarahuraga nawe avuye mu kazi yakoraga mu mujyi nanjye nkaza ubwo tugahura mvuye kwiga mu masaha 11 nawe ageze Remera atashye rimwe rero turazana muri bisi ngiye bya bisi byo bagenda bahagaze nsanga yicayemo mpagaze ahita mpagurukira maze ku mwanya tugenda tuganira gutyo turazamuka ntiyari azi aho ntaha nanjye sinari nzi ko azi mu rugo ngiye kubona mbona katira ngeze mu rugo ndamwangiwe nta hariya arambwiye ati mama wenda muzi turi n'inshuti turagenda turicara na mama baraganira mbona baraziranye nkuko byatangiye urakoze urakoze ntago wenda twabyinjiramo cyane urumva nyine byakomeje birumvikana noneho umutipe wasanze aziranye na mama w'umukobwa urabyumva nawe yahise afatiraho okay Lilian rero tubwire noneho twinjije mu buzima bwa gikristo cyane ko ibiganiro tuba turi kugeza ku bantu ari ukugira ngo tuyobore abantu cyangwa dufashe abari mu nzira ya gikristo uko bakomeza kwitwara muri uru rugendo cyane ko usanga bitoroshye muri iyi minsi hari ibibazo byinshi cyane biri kugaragara yaba mu ngo yaba mu bakobwa yaba mu bagore yaba mu bagabo yaba mu basore haha Lilian umaze igihe kingana iki uri umukristo umaze igihe kinini uko ngiye nkura nakuriye mu bakatolike ndi n'umuririmbyi
ni umukristo cyane uko ngenda nkura rero narangije nka primaire nabaga kwa mama wacu najya kwa gusura mama wacu bakatujyana mu barokore bisanzwe muri methodiste nasenyagara mu methodiste gikondo naho ha ko ngenda nsatira nza mu mujyi wa Kigali na naje kwisanga nanjye narabaye umukristo bisanzwe bo bakatolika narabivuyemo ariko bitavuze ko ngiyeyo ntasenga nk'abandi rero ndo umukristo ushima Imana nsengera I Nyamirambo mu itorero rya Rehoboti Miracle Church. Urakoze cyane Liliane rero hari ikintu kimwe ngira ngo tuganire uyu munsi uze kwihangana utubwize ukuri uratubwize ukuri kuba umukristo kuri wowe ubifata nk'iki ya kuba umukristo ni ikintu gikomeye kuko hanze aho ubuzima buri hanze buragoye utabashije kwiyegereza Imana hano ubuzima bwahanze bwagucanga buriya iyo ubasha gusenga hari ibintu bimwe na bimwe utinya hari icyo ujya gukora ukagitinya kuko ukunda kwicarana n'Imana mukaganira rero hano hanze ubuzima bwo mu ngo ubuzima buri hanze ubusanishije n'ubuzima bwo mu ngo buragoye cyane hanjye w'umubyeyi ntabashije gusenga hanze hari ibishuko kandi ibishuko biri hanze ntabwo bireba ngo ni umwana w'umukobwa ngo ni umubyeyi ni iki wapi aha none se reka twenda tudaciye ku ruhande kugira ngo n'abadukurikiye bisange mu kiganiro ni nk'ibihe bishuko abagore cyane cyane b'abakristo mushobora guhura nabyo ukurikije ibishuko biri hano hanze ni byinshi ariko nk'ibishuko wumva mwahura wahura nabyo nkawe ugibona wahura nabyo cyangwa ibyo ugihura nabyo ukabasha kubikwepa kuri umukristo ni nk'ibihe nk'umubyeyi hari igihe ujya mu muhanda ukabona umuntu w'umugabo araje ati sister mama madamu mwiza kumva nyine ari kukubyinirira nyine iyo harimo kakantu ko gutinya Imana ubasha kwikaruma ukamwima amatwi cyangwa ukamusuza ukamuha icyo cyubahiro cye nawe buriya ureba iyo abona utamwitayeho arakureka ukagenda ariko no bigaragare ni nk'Imana imugukiza kubera ya masengesho kugira ngo udateshuka ku mugambi wayo ishaka hano hanze rero ibishuko bihari hari abagabo hari abagore biragoye ufite umugabo aguca inyuma ariko nawe ntukomeze kumusengera ngo ubanze kwiba kumusengera agaruke muri wa murongo nyawo wa murongo mwahozemo nawe ukahita umwangiye kwihimura hano hanze hari ikintu cyitwa kwihimura wowe w'umugore aho kugira ngo ugende usubire usengere umugabo wawe cyangwa umukorere icyo icyo ajya gushaka aho hanze nawe ukihimura ukavuga ngo nanjye ngiye kubijyamo ariko ukiri aho ngaho ubundi reka turebe ubundi umugabo ufite umugore iyo aciye inyuma umugore we ni nk'iki utekereza gishobora kuba gitera kuba umugabo yajya guca inyuma umugore we akajya kuryama n'undi mugore ikintu kibitera ni amakimbirane ibintu byo hari ukuntu mu rugo abantu basa nk'aho batongana buriya hari ukuntu iyo umwe azamutse wowe byibuze ukamanuka hari aho muza kumvikanira ariko mwese iyo muzamutse nawe akazamuka umwe yazamutse n'undi akazamuka ya makimbirane ahoraho ayo makimbirane ahoraho kandi abagabo burya ntibakunda stress uko wari umubwira nawe umutonganya akihurira hariya n'umwana umubwira neza nta kintu aba yitayeho niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo abagabo ni nk'abana
umwana buriya iyo munyihanganire nukuri umwana iyo umubwira neza abana bakunda keya mfite akana gato yagakunda keya iyo ukabwiye nabi katakwereza akajya kwisha hari ariko iyo umubwiye neza aragusekera ukabona ibintu byose ari gukora ewana kuko wabimubwiyemo niyaba ari gukora icyaha ari ukamubwira neza aba yumva ko ari ibyo ngibyo rero n'abagabo niko bameze iyo ukomeza ni nko gutoteza kumuganiriza n'aba bagabo bakunda utujambo twiza iyo ukomeza umubwira amagambo mabi umugabo wawe ageraho akagucika akigendera none se umugore we iyo umubwira amagambo mabi we bigenda gute abagore mwe mubasha kwihanganira buri gihe amagambo mabi abagore buriya dufite ukuntu twihangana umugore arihangana pe ushaka kumbwira ijambo ribi nkagenda nkicara nkarira nkabitekerezaho nkatekereza ikindi kintu ubu uyu mugore uri mu gahinda ntashobora kujya gusambana urabizi neza umugore uri mu gahinda ntajya atekereza ikintu cyo gusama ahubwo atekereza iki keretse umufatiranye ka gahinda kawe nawe ukagenda ukamara ariko wowe biragoye ariko umugabo ku kanya ni ibintu byoroshye umugore ujya gusambana aba yarabitekerejeho yes umugabo ushaka kumuryoshya ryoshya ako kanya bikarangira ariko umugore ni ikintu aba yaratekerejeho igihe kirekire akavuga niba kino kintu ngiye kugikora kuko hari impamvu iyi n'iyi buriya abagore ntabwo bajya bapfa gusambana gutyo bisanzwe so bisobanuye ngo abagabo nibo bantu basa abagabo basambana batanabitekerejeho ntabwo baba babitekereje na nyuma iyo bivuyemo ibyo bintu ushobora gusa arabyicuza umugabo wawe yigeze wenda na rimwe abikora ngo abe yaza nyuma yicuze ko yasambanye ntabwo arabikora ntabwo arabikora ariko kureba hano hanze mfite n'abashuti banjye wenda bagiye bamubwo buhamya ariko ukureba hano hanze wenda umugabo wanjye ntarabikora ngo mufate ariko wenda nanjye mbasha kubikavaringa Liliane rero reka tugaruke n'ubundi ni iki kintu ubona umugore w'umukristo arusha umugore utari umukristo cyangwa ushobora gutandukanyiriza hehe umugore w'umukristo n'umugore utari umukristo reka mvuge ngo umugore w'umupagani umugore w'umukristo igihe cyinshi usanga yibereye mu mana niba yiviriye mu kazi ni kuza akajya mu rugo agasenga akagira icyo ariko umugore uri hanze ahangaha hanze haba yibereye mu bishuko swati mu mayoga mu mashuti ibintu by'ibigare nyine kandi ibigare buriya si byiza ku muntu w'umubyeyi wubatse ibigare ntabwo ari byiza ikigare nshobora kugendana na kanaka afite ikigare cye nacyo bafite ibyo bahuriyeho ugasanga nanjye nagiye muri za ngeso zo muri cya kigare cya mugenzi wanjye rero umugore w'umukristo ahora mu mana abafite ikintu kimukavarinze usanga n'ibyo bintu bijyamo keretse bya bintu byo bahurira ku itorero ibiki ntabwo akunda kujyana mu bintu by'ibigare rero hano hanze kubera ibigare nibyo byica ingo nyinshi nibyo bisenya urugo rwinshi buriya no kugira ngo umugore w'umukristo ntabwo ajya apfa gusambana ariko umugore usanzwe hano hanze niba ngiye nk'urugero muri ibyo bigare turanyweraho amayoga wenda sinyamenyereye ndi kwiga ibyo bigare nsinde nsinzire simenye ibyankoreweho abenshi ni ibyo bintu bakunda kwisangamo cyangwa ugasanga umugore we arakubwiye ati biriya ni ibiki se kora bino bana wibonere kashi gutya na gutya nta birenze birimo bakwereka ko nta birenze kandi uzagenda wubaka urugo rwawe ntawe uzabimenya nyamara buriya ntabwo wambwira ngo nta birenze birimo birahari nudakuraho izo ndwara uzakuraho ikindi kandi igihe cyawe kiragera ya mana naguhishira igera ikakugaragaza ikagushyira ku mugaragaro ibyaha ukorera mu rwihisho imana igera ikabishyira ku mugaragaro hari igihe ibyaha byawe birambirana imbere y'amaso y'imana ikagushyira ku karubanda rero nigushyira ku karubanda wa mugabo wawe azabibona nawe azagutera icyizere
ako uriya mugore w'umukristo abora yicane we ntabazi nibibera hanze ahanga hari jambo rya perezida wa Repubulika His Excellency Paul Kagame aherutse kuvuga ngo abagore ngo barera abana bakarera n'abagabo iryo jambo waryumvishije Ntabwo waryumvishije wowe ku giti cyawe bya byose His Excellency ntabwo yavuga ikintu akibeshyeho avuga ikintu akizi afite n'ibihamya byacyo kuva His Excellency yarabivuzeho wowe nkawe nk'umugore bavuze ngo umugore arera abana akarera n'umugabo icyo kintu wacyumva hiki wagira icyo tubwira kuri iryo jambo kuri wowe nk'umugore warivuga hiki mu buryo burambuye nibyo ndi navugaga ngo buriya Imana yafashe umugore nubwo umugore agira ubwenge buriya umwana w'umuhungu ufite imyaka 15 n'umwana w'umukobwa ufite imyaka 11 nk'urugero abo bana babahuje bagashakana wa mwana w'umukobwa abamurusha ubwenge amurusha ubwenge kure niyo aba ari uwa 20 amurusha ubwenge uti kuki impamvu Excellence yavuze icyo kintu umugore ni umutima w'urugo icyo umugore ashatse kukiba mu rugo rwe kiraba ni nawe umugore buriya iyo wowe mugabo iyo uzanye igitekerezo ukambwira ngo regrosheri twubake dushaka ko twubaka simbishyigikire ya nzu ntabwo iboneka simbishyigikire nkakubwira ati reka twikorere gutya na tukitu amafaranga tuyajyane muri ibi bigira wowe umugabo urabyemera ariko ngewe nkubwiye ngo sheri twubake bigende gutya erega niyo waba uri muri za nzira ewana kwa ayo mafaranga uyabona uyajyana mu bibi ngerageza uburyo nyagukuraho kandi nkayabona impamvu yavuze kurangwa abagore barera umwana n'umugabo nuko ari twe tumenye ibibera mu rugo byose niko nkeka nitwe tumenye ikintu kibera mu rugo cyose umwana ugomba kumugaburira umugabo ugomba kumugaburira erega niyo yaba ari kwa kundi uvuga ngo murafatanya imirimo yese hari abantu bafatanya imirimo mu rugo kandi ni byiza nanjye wanjye turafatanya iyo nta mwana nta udufasha dufite yoza abana mugende gukora uturimo abana bagiye kujya ku ishuri mbatekeye ibyo kugenda bareba mu gitondo arabatunganya twese tukajya mu kazi kandi ibintu bikamera neza ariko umugabo injyana umujyanyemo nayo niyo agenderamo aho umujyanye niho agendera niyo waba uri kumushuka abagabo n'abana beza arashukika uramushuka bigakunda birakunda ni ryari rero umugabo urumva ko umugabo aba muri kontorore y'umugore buri gihe ni ryari rero umugore ananirwa gukontorora umugabo we ugasanga umugabo yakontorowe n'abandi bagore nibyo ndi nakubwira ngo za ntonganya zihoraho mu rugo zantonganya ko umugabo atashye umubwira nabi ko umugabo atashye umubwira nabi na za stress avuyemo ku kazi umugabo ahorana icyo kibazo nihanda umugabo yanga gutaha amasaha yo gutaha ageze asanga umugabo yigiriye mu kabari rero iyo yigiriye aho ngaho mu kabari akihurirayo n'abo bakobwa cyangwa n'abandi bagenzi be hari n'igihe abagabo bagenzi be bamubwira ati tuve umwereka aho ujya kuruhukira ugasanga bamujyanye muri ibyo umugabo atahasamura n'iz'ijoro saa 9 aje nyuma y'iminsi 2 kumbi cya kintu ari wowe ugitera yesi we mugore gabanya intonganya mu rugo rwawe intonganya basi umugabo ageza niba koko yagukoshereje
ukabona ibintu warwana rwanyura tongana izo ntonganya zawe zigabanye pe zigabanye basi niba watonganye bikanga cisha bugufure basi kwagaruka kandi pe aragaruka aragaruka aha rero ni urumva ni inama nziza ngira ngo kubagore kandi ndumva rwose iyo nama yubaka reka rero tugaruke noneho ku kintu gikomeye cyane kiba iyo umugore n'umugabo batabashije kumvikana cya divorce waba ufite nk'umushuti wawe w'umugore wamaze gukora divorce cha nawe mfite ko ngewe inshuti zanjye kenshi ngerageza kumvisha ko burasinge sinkunda kwa kundi ngumuko umumama yahukanye yagize iki bira bintu nago mbikunda inshuti zanjye dutengerageza kuziganira nawe ngati niyo byaba byagenze gutekereza bwo ndahajemo ibintu byo kwicana ariko niyo bya umugabo wagukozeho ndagiye ndabigenza gutya ndagiye oya bira bintu niho hakomeza havamo ama divorce ako yakomeje kubona nawe wihambiriye aho ngaho byo binagiraho akabireka hari ukuntu njya numva abantu bavuga ngo umugabo yari amazi nago guhaga nago yaguhaga uzarebe niyo bakoze divorce iyo bahuye mu nzira niyo atamusuza umwanya ndahindukira areba undi sibyo kaba kakirimo aha none se wowe ubifata gute nk'umukristo iyo ubonye umugore n'umugabo bari mu kabari bari kunywa inzoga umugabo aratumiza icupa n'umugore agatumiza icupa izi ngo zo aba bantu ubakira gute uzi icyo kintu rero ureka n'icyo ngicyo n'abana ubwabo ntago babitaweho iyo bose bibereye mu kabari wa mwanya bahaga abana urabona bose babizinze bajya mu kazi bagenda abana baryamye bakagaruka abana baryamye umwana nta burere na wabona reka namwe ubwanyu muri kumwe tubare wenda muri mu tubari muri mu kabari kamwe it's okay ariko abana banyu nta burere bahabwa erega bari abana dusigira ababarera bari abana b'abakobwa babarera ntabwo yamurera nk'umwana we aragerageza ariko ntibyashoboka ntabwo yamurera nk'umwana we umwana yari akeneye igitsure cya papa akeneye igitsure cya mama akeneye uburere bw'ababyeyi namwe ubwanyu mukeneye kwiyubaha mukeneye ubwo burere bwanyu kurera n'abo bana banyu rero babyeyi mujya mu tubare basi mwatuguze mukadusangira mu rugo ko nabyo biryoha Liliane ukiri aho ngaho uri umukristo ese unywa inzoga cyangwa wigeze uzinywa nigeze kuzinywaho ariko nawe ntizinywa aha Liliane wigeze kunywa inzoga afata icupa rimwe akarikubita akanywiriho niye inzoga wanywaga ukinywa inzoga wanywaga izihe inzoga wanywaga wowe ngo ayimaze ibonetse yose cyane cyane wakundaga iyihezi ni izina z'ibifuro bisanzwe izi z'ibifuro ni ukuvuga ngo izi nzoga Liliane wanywaga inzoga wo hambere na Liliane ubu ngubu utanywa inzoga waba dutandukanyiriza gute nkeka ko ubu ngubu ari bwo meze neza kuko buriya umuntu unywa inzoga cyane wenda iyo revo sinayigezeho ariko umuntu unywa inzoga cyane bajya bavuga ngo abantu barwara amataki buriya n'umuntu unywa inzoga cyane arwara ataki iyo atayibonye mu buriri aba yumva atazi uko ameze ubwo taki ni iki iyo ahantu itaki taki ni igiterime kigezweho ni iki taki ni nko gukoronizwa yego n'ibiyobyabwenge yego rero ubu ngubu njye mba numva meze neza gusa iyo nta rukora iri mu mubiri wawe nibwo mba numva mbohotse nyine tubwire cyangwa ubwire abantu batigeze banywa nk'inzoga kuko bo ntibabizi ubundi nk'umugore unywa inzoga aba yumva ari ubona nyine hari ukuntu ubona bari hote bashyushye wikende bagiye kunywa bagiye mu kabari bahamagarana ese biba bimeze gute buriya buzima bumeze gute tubwire tunyuriremo iyo uri muri buriya buzima uba wumva buryoshye ariko mu gitondo buriya mu gitondo hari ingaruka ziba iyo wanywa inzoga nyinshi iyo ubyutse ziri kugushiramo swatu ufite umutwe uri kukurya
uba wumva unaniwe nta kintu ukeneye ushaka gukora. Rero buriya buzima ntabwo ari bwiza pe, ntabwo ari bwiza. Ni nk'ikintu cyiza se wumva nkawe ukinywa inzoga wabagukurikiranye mu gukomeza kunywa inzoga cyangwa no kuba wajya mu tubari? Ni ikigare nk'uko natangiye nkubwira, ni ibigare. Buriya ibigare ntabwo ari byiza. Ni ikigare ujyaga kumva ati ye ngwino hano twisangira agacupa bigende ugatangira tumwe rimwe ugatangira, rega nawe amafaranga uspendinga wakoresha ibindi. Uspendinga mu nzoga wakoresha ibindi. Uzi kubyuka wanywereye amafaranga, kunywera amafaranga ukabyuka mu gitondo n'umwana kwaka umugati ukawubura, uba wumva ufite isoni. Gerera icyane kumva nabivamo. Icyo kintu cyo kubyuka umwana wanjye areba akavuga mama bite ko arwaye umutwe, abana banjye baracyari batoya ko arwaye umutwe bimeze bite, uko bimeze gutya na gutya, mama ndashaka iki, ugasanga turakibuze. Njyewe nakuze numva icyo uko nakuze atari ko umwana wanjye azakura, uko nize atari ko umwana wanjye aziga. Kandi nicyo kintu maranira. Yesi rimwe na rimwe biranga, ariko uyu muntu aragerageza. Ntuzifuze ko umwana abaho nk'uko wabayeho. Ari nkawe washinze nk'idini ryawe, wakwemerera abakristo kunywa inzoga waba uyoboye? Shangi aya madini ntacyo nayavugaho, ariko ari itorero ryanjye ntabwo nabemera kunywa inzoga. Mu nzoga rega niho havamo ibishuko byinshi. Iyo wanyweye izo nzoga ukora ibyo satani niho adufatira. Satani atubona muri za nzoga. Uzarebe iyo wanyweye inzoga uba open. Niba bavuze ni urugero ngiye kuvuga, niba bavuze kurwana ubyumva vuba. Ikintu nyine inzoga zigukuraho icyubahiro, cya cyubahiro wari ufite, kumva ko nta ugishyira hariya, nta nubwo uba ukibuka ko hari icyo uri kwikinga, se abantu barambona. Oya iyo mubwiye ntabwo nakemerera umuntu mu idini ryanjye nshinze idini itorero ko umukristo wanjye anywa inzoga. Yesi hari ababinywa bihishe, ariko ubwo urumva ngo ntabwo uba umubona. Aba yihishe nyine cyane. Aha abakristo rero banywa inzoga bihishe, ubwo nabura babwiye kubura imyitorero ritemera ko abakristo banywa inzoga, warangiza ukazinywa wihishe, icyo nacyo ni cyaba ukoze. Rero Liliane, mu rwego rwo gufasha bagenzi bacu cyane cyane b'abagore, reka tuganire kuri kino kintu nanjye njye nkibazaho, ariko nawe umbwire uko ucyumva. Ujya wemera yuko abagore bari mu byiciro, ukabona hari abagore b'abasirimu, hari n'abagore ubona bagaragara nk'abaturage, hari n'abagore ubona nyine ujya ubibona? Abagore mukunze kugenda mureba bagenzi banyu ngo uriya ngo ni umuturage, ngo uriya ni umunyacyaro, ngo uriya ntiyatwitse, uriya ntiyagize gute. Icyo kintu abagore mu mitima yanyu nkawe iyo kikubayeho ubona bikunze guterwa n'iki? Ikintu rero ntekereza ibyo byo kuvuga ngo umugore w'umunyacyaro, sinzi ko abantu bakunda kubijyanye n'abo mu cyaro, abantu bo mu mujyi buri wese akunda kwirebaho, gusa iyo akurebye akaba areba ka kantu ufite nawe ngo agashake akantu k'agasirimu nyine ngo nawe yibere umusirimu. Naho mu cyaro niho bakunda kugendanaho gutyo, ariko hano mu mujyi wa Kigali nta muntu ukugendaho gutyo ngo ni umusirimu cyane, keretse wenda mufite icyo muhuriyeho. Utuntu rero nk'abagore mukunze kurebanaho tw'ubusirimu, ugasanga muri no kujujura cyangwa muri kuvuga ati dutuntu afite sindufite, ni nk'uduki abagore mukunze guhuriraho mukunze kureba ku bandi bagore? Swati yambaye neza, afite ishakoshi nziza, urukweto yisize neza, nibyo nta bindi. Nta mutima mubi. Ariko yaba afite ishakoshi nziza, nawe ukavuga utumva nawe ndashaka ishakoshi nziza. Ishakoshi igura angahe?
ndayikeneye gutyo uduherena twiza yasutse neza amatu ibisuko byiza ibigezweho ibigezweho aha rero ni gute wahuza ikintu bita ibigezweho cyane cyane bigaragara ko bagore birimbishije nama no kuba hari abandi bagore batajya bagendana n'ibigezweho kubera ko ngo ari abakristo kubera ko ari umukristo kubera ko asengera wenda bitanemewe icyo kintu cyo kugendana n'ibigezweho no gusa kwikesha no gusa neza no kuba umuntu atabikora kubera idini byo byakira gute ku giti cyawe njyewe nkunda gusa neza rega tugomba no gucya sinatwahoze tuvuga ikijyanye n'abagabo nago umugabo nawe yabona usa nabi nabyo biri muri za mpamvu zo kwigendera zo kwigenda akajya kureba abasa neza iyiteho ntabwo Imana itubuza kwiyitaho ntabwo Imana itubuza kwiyitaho yesi usenya muri iryo dini ritabyemera itsuke ariko ntabwo bivuze ko wafata ibikenewe byemewe ngo ubure kwiyitaho ngo ugende use nabi wigire umuntu umukecuru kandi uri umwangavu cyangwa uri umujene ugomba kwiyitaho rero yewe ndabikunda nkunda umuntu w'umusirimu usa neza itsuke kandi n'Imana irabikunda iyo ukeye inyuma ukaba ukeye no ku mutima Imana se ni iki itakunda nk'icyo ngicyo aha Diliane urabihuza gute nk'uku nguku nyine uba wawe wafashe akaruje ukisigira ku minwa uduherena twawe ukadukubitaho ni gute ubihuza nk'umugabo wawe aramutse abaye akubwiye ngo ibyo bintu ntuzongere kubikoresha ntuzongere kwishyira amaherena ntuzongere kwisiga turuje ku minwa ntuzongere gushyira utwo tuntu two ku nzara tuzihindura amabara mbega bya bintu wafataga nko kurimba biramutse umugabo wawe uyu munsi abyutse abikubuza ese wabyakira gute ya ndabizi byamvuna ariko kuko twabanza tukabiganiraho nkumva iyo impamvu ituma atabyemera abyutse azi ko nari nsanzwe mbikora akabyuka bimbuza buri haba hari impamvu yayimbwira pe nakumva ari impamvu ifatika nka byumva ariko nakumva ari shuba mu bwengo biriya bintu gutya na gutya bityo njyewe umugabo wanjye arabikunda umugabo arabikunda arabikunda aha umugabo ngo ko twa tuntu tugiye ko twa tuntu tatwisize akakwibutsa iyo kanyutse ubwo arabikunda muri iyi minsi nyine nkuko twatangiye tubivuga biragoye cyane hari abantu benshi baracirana imanza abandi bararebanaho ese ni iki kintu wumva twe wowe nk'umukristo wabwira abakristo b'uyu munsi ese ni iki kintu wabwira abataraza mu nzira ya gikristo nk'inama muri rusange nkeka ko umuntu ucira undi urubanza abayigerekaho ikigeragezo cyacyo ni ikigeragezo urangiyewe niyo uje ukambwira ngo ngureba kanaka ngo wakoze ibi ndabumwa nago bindeba ntugacire undi muntu urubanza hari impamvu aba yakoze kiriya kintu ntabwo ari wowe ukwiye kumucira urubanza niba nk'urugero nikubitiye sori nikubitiye umwana wanjye niba mfite ikosa namukubitiye ariko wowe uciye hariya usanze ndi kumukubita turiya mubyeyi yanga umwana we kuki ahora amukubita ndi guhana wa mwana wanjye hari impamvu ndi kumuhana ariko wowe uciye hariya ntumenye aho byatangiriye uhisuza uravuga ati bigenze ni rwa rubanza ugiye guca utazi aho byahereye njye ntabwo nkunda gucira umuntu urubanza ahubwo basi banza unamwumva impamvu yamuteye icyo kintu kugira ngo ujye kumucira urubanza rero ibintu byo kugenda ukiritika umuntu byagenze gutya njye ntabwo mbikunda wumva nyine abantu twagombye kubana gute yaba ari abakristo yaba atari yaba ari abakijijwe bamenya imana yaba ari abatarakizwa bataramenya inzira y'agakiza ni gute wumva abantu bagombye kubana muri iyi minsi turimo ugendeye muri iyi minsi turimo muri iyi minsi turimo rero biranagoye hari n'igihe usanga wa wundi nita umukristo ari we iyo ngeso yigira yo gukritika mugenzi we
ugasanga singenda umukristo wowe Peter urahurigendera nta nubwo uri umukristo ariko ugasanga ngewe ubwanjye nkurusha ibyaha kandi nirirwa mu rusengero ndasohoka ati Peter byagenze gutya yagiye byagenze gutya na gutya bijya bibaho n'ahantu nkorera ugasanga niba mvuze ikintu mbwiyu uri yahise amusubiriza kandi uyu nabwiye yaricecekeye ntacyo bimubwiye uyu kuko ari ugira umujinyi uri hejuru akahita amusubiriza kandi burya ikintu mubwiye nta nicyo gihuriyeho nawe n'uyu nguyu ugasanga aramusubirije kugira ngo agukore akunetarize wumve nyine ibyo uvuze ntacyo bivuze rero hano hanze biragoye kuhaba biragoye yesi naguhabura kuhaba kuko niko bimeze nicyo gihe tugeze mu gihe cy'imperuka reka tugeze mu gihe cy'imperuka ubutumwa nagenera abakristo nuko ugabanya kwishushanya imbere y'imana n'uburi hariya mu byaha imana irakureba n'uburi imbere yayo nabwira kureba ariko n'uburi mu byaha nge sinkureba biriya bintu bikorerwa mu bwihisho nujya gukora icyaha uzabikorerwa mu byisho ejo uze wishushanya imbere yacu imbere y'itorero ariko njyewe wishushanyaho ntacyo mvuze imbere yawe ariko ya mana ntabwo uyishushanyaho rero mesa kamwe uvuge njye mu byaha ubikore uzaveyo birangiye cyangwa ujye mu mana ukore iby'imana ishaka ariko ndakeka ko muri iyi minsi turimo twakabaye kuba turi imbere y'imana kuko njye ndabona uko ndeba hanze aha ndabona tugeze mu cya gihe cy'imperuka nanone ubutumwa nagenera aba bibera hanze mu isi yo hanze nyabuneka mugarukire imana mugaruke muve muri biriya ese igihe wabyivurugutiyemo ntabwo urabihaga garuka imbere y'amaso y'imana imana iragushaka imana iragukeneye impamvu watinze muri ibyo byaha ikakwihorera hari abapfuye nuko ikeneye kuzabivamo ukaza imbere y'imana ukayigandukira imana ikabona ukayikorera Liliane ukiri aho ngaho nubwo tuba turi ku musozo ese kuvuze ngo abo bave mu byaha kuko hari abakiri bazima hari n'abapfuye nuko abapfuye bari abanyabyaha abantu bose bapfuye nuko bapfuye kuko ari abanyabyaha uye si abanyabyaha ariko hari ukuntu imana ikwihorera hari umuntu uba mu sarigiye umuntu uba mu byaha ariko ejo wajya hari ukagongwa n'imodoka ugapfa ariko wa wundi hari undi uba ufite ibyaha bikurenze nawe ubwo abizi ko afite ibyaha bimumereye nabi ariko imana igakomeza ikamurwaza kugira ngo hari igihe cye azavayo akaza imbere y'amaso y'imana akaza agakorera imana ari intungane urakoze cyane rero reka Liliane tugushimire wabanye natwe watuganirije kandi ngira ngo uzakomeza kutuganiriza tuzakomeza kugukurikirana kuri iyi cano nawe uri muri bamwe bemeye kuza gushyiraho umusingi bakabarizwa mu biganiro bitandukanye mu mafilimi atandukanye mu mavideo atandukanye yose agaruka ku butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ndahamya ko abagukunze cyangwa abakumenye bagiye kukubona bwa mbere bakurebera ahangaha muzakomeza n'ukuri n'ubundi gufatanya kubaka uyu murimo Uwiteka aguha umugisha aduhana umugisha murakoze cyane natwe aduhana umugisha